turishimye icyambere twishimiye amanota atatu kuko turi muri course ya championnat icyambere ni amanota gutsinda Kenesi cyangwa se gutsinda Gasogi pardon nibisanzwe nibyo ubushize yadukoze mu jisho kubera ibibazo twari dufite by'imvune ariko ubu ekipe yaragarutse ekipe irakomeye tukaba rero binadushimishije kuko muri football niko bibaho yarahize nibisanzwe nanamukundira mwubahira ko ashyushya football yacu nkaba rero yarayahize ko azadutsinda ariko yewe mbivugira mu kibuga kandi Rayon Sports ni ubukombe maze imyaka 40 ngahe wamaze imyaka 3 ekipe ye umwana aravoma ntabwo asya nagende yitunganye tuzongera duhure ikaba ari intsinzi rero twishimira cyane ireba iyi mbaga y'abakunda Rayon Sports mu gihugu hose abari hanze y'igihugu kuba bishimye nuko ekipe yabo bayi inyuma bayishakira ibyiza twahagurutse ngo tuyubake ikomeze itere imbere ndetse n'igikombe turimo turi muri kuruse ishaka kugitwara ya birumvikana iri ku gikombe kuko ndabikubwiye mu kanya twagize ibibazo faza ari ntabwo twayikinye neza twari dufite imvune z'abakinnyi benshi ariko baragarutse tukaba rero turi muri kuruse y'igikombe kandi turakomerezaho nicyo nakubwira abakunzi ba Rayon Sports ndababwira ngo nibaze dushyire hamwe tujye inama kuko ni ekipe yabo tureke gukorera ku marangamutima ngo bashake ko twafata ibyemezo byihuta abantu baricara bakareba n'iki gikwiye ndagikora mu gihe gikwiye si uko ugize ikibazo iki n'iki ngo fata icyemezo iki n'iki nagiye mbibasobanurira mbabwira mureke tuba guhubuka tugenda tubiganiraho ubu rero nibaze dushyire hamwe dukomeze barabona ko ikipe yabo yacu ikomeye kandi ishobora gutwara n'igikombe murakoze cyane.